Cyane, ndabasuhuje. Ni Pasiteri Kazungu aka Dani Fogisi. Nkiri umwana niko nitwaga, ariko aho maze gukura mpawe n'inshingano z'Uwiteka, amazina yarahindutse kubw'inshingano mfite. Turakomeje na Bibiliya yacu. Itangiriro igice cya 18 ku murongo wa mbere niho tugeze. Imana yongera gusezeranya Sara yuko azabyara umuhungu. Uwiteka abonekera Aburahamu kuri bya biti byitwa imyeroni bya Mamure. Yari yicaye mu muryango w'ihema rye ku manywa y'ihangu. Yubura amaso, abona abagabo batatu bahagaze imbere ye. Ababonye ava mu muryango w'ihema, arirukanka arabasanganira, yikubita hasi. Murumva, kubita hasi, aravuga ati: "Databuja, niba nkugiriyeho umugisha, ndakwinginze we kunyura ku mugaragu wawe, ahubwo bazane utuzi mwoge ibirenge, muruhuke munsi y'igiti, kandi nanjye mbazanire utwo kurya mwice isari, mubone kugenda. Ubwo mujye ku mugaragu yanyu." Baramusubiza bati: "Ubigenze uko uvuze." Aburahamu arihuta yinjira mu hema, asanga Sara, aramubwira ati: "Tunganya vuba indengwe n'umucagate by'amafu meza, uvugemo imitsima." Aburahamu arirukanka ajya mu bushyo, azana ikimasa cyoroshye cyiza, agiha umushongozi we, arihuta aragiteka. Yenda amavuta n'amata n'inyama z'icyo kimasa yatetse, abishyira imbere yabo, abahagarara iruhande munsi ya cya giti, bararya. Bari abagabo batatu, nimba bari abamarayika, nimba bari abazimu, ntabwo tubizi. Baramubaza bati: "Sara umugore wawe ari he?" Arabasubiza ati: "Ari mu ihema." Undi aramubwira ati: "Iki gihe cy'umwaka nikigaruka, sinzabura kugaruka aho uri, Sara umugore wawe abyare umuhungu." Sara abyumva ari mu muryango w'ihema uri inyuma ye. Aburahamu na Sara bari bashaje, bari bamaze gusaza, bageze mu zabukuru, kandi Sara ntiyari akijya mu mihango y'abakobwa. Sara asekera mu mutima ati: "Ko maze gukecura, nzanezerwa nte, kandi umutwaro wanjye akaba ashaje?" Uwiteka abaza Aburahamu ati: "Niki gishekeje Sara, akibaza ati: 'Ni ukuri koko nzabyara nkecure?' Hari ikinanira Uwiteka se? Mu gihe cyashyizweho, iki gihe cy'umwaka nikigaruka, nzakugarukaho, Sara abyare umuhungu." Ayo ni amasezerano akomeje gutangwa. Maze Sara arahakana ati: "Sinsetse," kuko yatinyaga. Aramusubiza ati: "Oya, urasetse." Maze Sara arahakana ati: "Sinsetse," kuko yatinyaga. Yatinyaga iki? Uwiteka. Aburahamu asubiza Sara ati: "Aya, urasetse," kuko Sara yari ashaje, Aburahamu ashaje. Ibaze umuntu w'imyaka 100 utakijya mu mihango, baramubwira ngo arabyara. Ubwo yahise aseka, Uwiteka arabyumva. Aburahamu aravuga ati: "Sara, usekejwe n'iki?" Sara ati: "Ntabwo nsetse," kubera ko yatinyaga iki? Uwiteka. Aburahamu aramusubiza ati: "Urasetse, wibesha." Ubwo igice cya 18, umurongo wa 15 tugarukiye. Ndaje noneho dusoma igice kigira kiti: Imana ibwira Aburahamu ko igiye kurimbura Isodomu. Imana yamanje yabateguza, ababwira ati: "Nimutifata neza, Sodomu ndayirimbuye, Sodomu ndayirimbuye, mushaka mwaje ku mafi." Ndaje tubirebe.